yego Yezu araduhamagara. Padiri karibu tubanze tumusengere. Nagira ngo tumusabire twese abateraniye hano mwese mu mwohererezeho Roho Mutagatifu. Dusangiye ukwemera, dusangiye ubukristo. Iri sengesho ryacu rimushyigikira ibyo atubwira bibe bihumetswe n'Imana imurimo. Twese rero turambura ikiganza tumwerekejeho tuvuga ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, ohereze Roho wawe, byose bibe bishya, n'isi zabone guhinduka. Dusabe Mana amenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe no gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Kristo akuzwe abavandimwe, ndifuza ko twaganira ku buryo Kristo akiza, ku buryo Kristo adukiza, n'uburyo ki adukoresha kugira ngo tumufashe gukiza isi, kuko ngubu Kristo gahunda ye yarayirangije. Atora Kiliziya, ayishinga umurimo wo gukomeza mu mbaraga za Roho Mutagatifu, uwo murimo yari yaratangiye muri twe. Ndagira rero ngo mu kufatikanya gusingiza Imana cyangwa se kwakira uwo mukiro Kristo aduha, duhere cyane cyane ku ijambo ry'Imana. Ku ijambo ry'Imana ridufasha kumva uko Kristo adukiza n'uko Kristo abana natwe. Iryo jambo ry'Imana twarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 65 duhera ku murongo wa 8 kugeza naho ku mutwe wa 55, Izayi 55 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11. Izayi 55:8 kugeza ku murongo wa 11. Umuvandimwe ufite Bibiliya bageze aho hantu ahadusomere, kuko ni ijambo tugiye guheraho tuzirikana uburyo Imana nk'ijambo ryayo ishobora kudukiza. Iyo jambo ry'Imana baribonye yaridusomera, no tugakomeza. Kandi ni koko ibitekerezo byanyu sibyo byanjye, n'inzira yanjye sizo zanyu. Uwo n'Uhoraho ubivuze. Nk'uko ijuru ryisumbuye cyane ku isi, ni nako inzira zanjye zisumbuye kure izanyu, n'ibitekerezo byanjye bigasumba ibyanyu. Nanone kandi nk'uko imvura n'urubura bimanuka ku ijuru ntibisubireyo bitabubeje ubutaka, bitabumejejeho imyaka, kandi ngo biyikuze, ngo bihe umubibyi imbuto n'ifunguro rimutunga, ni nako ijambo risohotse mu munwa wanjye ritangarukaho amaramasa bitarangije ugushaka kwanjye, ngo risohoze icyo naritumye. Bavandimwe, mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Rero kugira ngo twinjire mu murongo wo kwemera ko Imana idukiza kandi ko Imana ikora yifashishije ibiganza byacu n'abantu bayo, ikintu cya mbere ni ukubanza kumva ko ibitekerezo byacu iby'Imana bibisumbye kuri. Kuvuga ngo ni ukwinjira mu murongo wo kureka Imana ikatuyobora. Burya ngo urugendo rero tugomba gukora muri iyi si ni urugendo rwo kuva mu mutwe tukajya mu mutima. Abantu benshi dufite beaucoup d'information mu mutwe. Ibaze guhera igihe twigishirijwe katigisimu ijambo ry'Imana, twitegura Ukaristiya ya mbere, twitegura gukomezwa n'andi masakaramentu. Igihe byose turimo tubikora
twafashe twigishijwe byinshi ndetse ukajya gukora rwose nibazwa mu kugira ngo witegure amasakaramentu ugashimishwa nuko watsinze ibyo wakubajije kandi wenda kenshi bidasobanura ko umutima wo kuba byakiriye nako dito kuko nyende kubona nitegura gukomezwa iyo wasibizwaga kubera ko watsinzwe ibibazo wararira gukababara kavuga se none se kubera ibibazo batubazaga niko kwemera oya ya ni umutwe ukwemera ni umutima kwemera ni ikindi birabishobora gutegura ukwemera ariko ntabwo ariko kwemera burya ukwemera gutangira iyo n'umutima nyine uyemeje kwakira iyo nkuru nziza urwo rugendo rwo kuba mu mutwe tukajya mu mutima nibwo twumva muri iri somo ritubwira ko tugomba kubanza kwemera ko ibitekerezo byacu byo mu mutwe wacu ntawe bihuye n'iby'Imana bivuga ngo uko urugendo rwo gukizwa n'Imana ukubanza kumva ko Imana n'umuremyi kandi n'umubumbyi wacu uko rero umuhanuzi Yeremiya bivuga ntabwo ibumba rishobora kubaza umubumbyi ngo wambumbye nabi niba nyagasani w'umubumbyi inawe tugomba nyine kurekura noneho akatwiyumvira akadukurikira akatuyobora iyo ni intambwe ya mbere kubanza kumva ko twebwe ubwacu iyo tutumvisha ubwenge bwacu bisobanura ko n'Imana itabyumva ahubwo bisobanura nyine ko tugomba kurekura Imana akaba ari ituyobora nuko kuyoborwa na Roho Mutagatifu nukurekura Roho y'Imana akaba ari utuyobora ikintu cya kabiri rero twumvise muri urwo rugendo rwo mu tujya mu mubiri ni kwa kundi batubwiye Imana nyine tubwiye muri iri somo iti ijuru ryisumbuye kure cyane inzira zanyu mvuga ngo Imana ishobora gukora ibirenze ibyo nshobora kumvisha ubwenge bwanjye ku bantu benshi ibyo atumva muri izi kiritire cyane cyane tubamo ibyo atumva ibyo adakoraho ibyo atabona nta yumva ko bitanabaho ariko noneho ibyo yumva ko biriho abyabona akaba yibwira ko ari byo binariho nyine ntaho bishobora guhurira ubundi ibyo umuntu yumva gifite aho kigarukira ugereranije n'icyo Imana ishaka kutwumvisha ibi ngibi bigaragara no mu rukundo hari umuntu avuga ati ni gute kanaka urwo rwamunaniye kandi ari gusobanurira abandi uburyo bwo kubaka ubwo ari bwo nyine ashobora abizi umutwe nyine umutwe niwo ubizi ariko kubishyira mu bikorwa cyabaye ikindi kibazo kindi hariho abantu baba baciye mu bibazo za crise d'amour n'ibindi bibazo binyuranye noneho bigatuma ibyazi mu mutwe kubishyira mu magambo kubishyira mu buzima bigasa nk'ibimunanira uru rugendo turarusangana Yezu na Nikodemo umutwe wa 3 w'Ivanjiri ya Yohana Nikodemo yari umuhanga rwose mu mategeko akaba umuhanga rwose umuco w'Abayahudi akaba umuntu wize waminuje ariko Yezu yamubwira ati ugomba kwemera kuvuka bundi bushya akavuga ati bishoboka biti sesa uyoboye na Roho Mutagatifu aravuga ati ubw'Imana ibivuze buriya birashoboka noneho akareka Imana akaba ariyo imutwara hishaka iyo ni nimwe mu ngingo ngira ngo natwe abasenga tuzaya twinjiramo kuko akenshi iyo dutinze ku mpaka tuzana Roho w'Imana gukora umurimo agomba gukora muri twe ariko turetse Roho w'Imana akatuyobora nibwo ibintu byinshi bishoboka icyo twumva ni uko iri jambo ry'Imana rimeze nk'imvura rikamera nk'urubura w'Imana ritumye gukora muri iyi si ngo risubirayo byanze bikunze iryo jambo ry'Imana rishoje ubutumwa bwaryo nagira ngo nyine bamugani tuba umutwe tujye mu mutima ijambo ry'Imana icyo ritumwe mu buzima bwacu ritaha rigishoje iryo jambo ry'Imana turaribona mu gitabo cy'intangiriro Imana yaremye byose ikoresheje ijambo ryayo iravuga ngo habeho iki kikaba habeho iki kikaba muribukaza buriya 148 ivuga ngo icyo yaremye cyose kiraba icyo yavuze cyose kiraba kumva ko Imana yavuze Imana ivuze n'uyu munsi gishoboka ni ikintu gikomeye cyane mu Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 5 murongo wa 17 Yohani 5:17 undi ufite ijambo ry'Imana nawe yasoma umurongo tukawusangira tukawumva Yohani 5:17 baratubwira ngo iki
ndagira ngo wahageze adusomere uwo murongo. Nuko Yesu arasubiza ati kugeza ubu data arakora nanjye ngakora. Rakoze. Kugeza ubu data arakora nanjye ngakora. Burya bwose kurema ntabwo byaba byarangira. Imana data aracyakora n'umwana we Yesu Kristo aragumya agakora. Ntabwo byarangiye umunsi rimwe gusa, ahubwo n'uyu munsi kandi biranumvikana. N'abana bakivuka tukabona ubuzima bushobora guhinduka, uwapfuye akazuka, uwihebye akagarura ukwemera, ni ukuvuga ngo data wo mu ijuru arakora na Kristo umwana we akagumya agakora. Ni ukuvuga ngo rya jambo ry'Imana yakoresheje irema byose n'uyu munsi ishobora kurikoresha kugira ngo ikureme bundi bushya, kugira ngo iguhindure bundi bushya. Paul Mutagatifu ati ikugira ikiremwa gishya. Iryo rya jambo ry'Imana n'uyu munsi riracyafite izo mbaraga, ntaho zagiye. Ndetse noneho izo mbaraga zariyongereye kubera iki? Kuko Yesu Kristo yagiye kwa data akatwohereza Roho Mutagatifu. Iryo jambo ry'Imana rero ryariye byose rihereye ku busa. Iryo jambo ry'Imana niryo ryakoresheje abahanuzi. Muragenda mubona ahantu henshi mu bitabo by'abahanuzi Imana ivuga ngo, Imana ibwira umuhanuzi, ijambo ry'Imana riva ku muhanuzi kanaka riti genda unkorere iki n'iki, genda unkorere iki n'iki. Hano igihe twatse iyo jambo ry'Imana, uwo muhanuzi rimugwaho rite? Nzamenya ko iryo jambo ry'Imana nanjye ryangezeho. Nibyo nababwiraga nyine, emera uve mu mutwe ujye mu mutima. Aho gutekereza cyane ukoresheje ubwenge, birageza kwinjira mu mutima cyane urushaho gukunda. Yesu ntabwo ari utwigisha kumenya Imana, yaje kutwereka uburyo Imana idukunda, anaduhamagarira ko tugomba kuyikunda. Kandi rero hakunda umutima mbere na mbere. Ubwenge bushobora gutekereza, ariko iyo bigeze muri domaine y'umutima, bya bindi Pascal Blaise yavuze nyine, iyo bigeze mu bwenge bw'umutima, le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas. Ibyo rero bisaba ko twinjira muri iyo myumvire rero y'umutima. Imyumvire y'umutima rero ishoboka iti. Niho ngiye gufata urugero rworoshye. Burya nous avons les 5 sens. Les 5 sens, donc kumva, kureba, guhumurirwa, kuryoherwa, le toucher. Bon. Ce sont des sens physiques. Mu buzima bwa roho, aux 5 sens physiques correspondent les 5 sens spirituels. Nicyo turi guhamagarwa kugeza kwinjiramo. Ni Imana irenze lo physique, kandi umuntu akaba ari physique gusa na spirituel. Biri gusaba ko ngewe nawe niba tugiye kwinjira mu isengesho, dusaba Imana ikatwinjiza muri zo sens spirituel. Nibwo tubona rero mu bitabo bitagatifu bavuga bati, umuhanuzi Izayi agiye abona Imana mu ikuzo ryayo. Izayi umutwe wa 6. Izayi yahamagarirwa muri vocation ye. Imana mu ikuzo ryayo. Ese yayibonesheje amaso yanga dufite? Oya. Aya maso ntashobora kubona Imana. Ariko afite ukundi kuntu yabonye. Ngo no tugomba natwe gusaba. Uko ushobora kuba uri mu isengesho, wajya kubona ukabona nk'ijambo ry'Imana ryanditse ahantu. Aho hantu wongeye kuhareba nyuma ntaho ubona, kuko ntabwo wayibonesheje amaso physique, wayibonesha amaso spirituel. Imana ikoresha ayo maso y'umutima kugira ngo ushobore kureba nyine ibiri kuri. Ijambo ry'Imana ukumva uti jyewe numvise Imana imbwira ngo, ese ububishije ikoresha aya matwi aya ngaya asanzwe, aya matwi asanzwe ntashobora kumva ijwi ry'Imana. Kugira ngo umve ijwi ry'Imana bisaba ahubwo kuba uri mu yindi dimension, ari nayo dimension nyine yo kumva ku buryo spirituel. Hari abagira impano zinyuranye, akaba ashobora no guhumurirwa n'ubutagatifu, cyangwa se akanukirwa n'ibyaha. Umutagatifu Yohani Maria Vianney Curé d'Ars, Umutagatifu Padre Pio wo mu Butaliyani, wajya gusaba penitensiya, hakanwa kubwira ati ariko icyaha iki n'iki kiri kuntukira.
ugomba kuba hari icyaha iki n'icyo uri guhisha. Agashobora gusoma mu mitima akoresheje izo sanse Imana yamuhaye. No gukora rero, gukora iyo turamburiye umuntu y'ibiganza tumusabira, tuba turi convaincu ari Yezu Kristo murambureho ibiganza bye, iyo tukaba turi ibikoresho. Hari ubwo murambureho ibiganza wenda ukumva nyine ameze nk'aho ushyize ibiganza byawe ku mahwa ukamenya ko uwo muntu hari ikintu cy'urwango kimuri mu mutima, cyangwa ukumva ari nk'ikintu cy'ikibuye uri gukoraho, ukamenya uburyo uwo muntu umubiri w'uremereye, umutima w'uremereye, ibibazo yikoreye, ukagira ukuntu Imana ikumvisha ikoresheje ayo marangamutima spirituelle uko realite urimo yimeze, cyangwa uko realite undi muntu nawe arimo imeze. Iryo jambo ry'Imana rero nibyo ndi kuvuga ko nyine rifite ukuntu izo sanse spirituelle, iyo twinjiye mu isengesho Imana ikora ukuntu igenda izikuza muri twebwe. Nibwo umuntu azasoma ijambo ry'Imana wenda yaramenyereye no gusoma rwose yumva ari ibintu bisanzwe, ariko uwo munsi kubera disposition yafashe yarisoma akumva ari Imana iri kumubwira ubwayo icyo ishaka. Ati iri jambo ko nahoraga ndyumva uyu munsi kandi ndyumvise ku bundi buryo. Nibyo nyine, kuko niba ari Imana ikuganiriza, akaba ari Imana igukunda, mu iyo urukundo ari intense no mu mubano wacu wa buri munsi, uko usanzwe ubona umuntu ugenda urushaho kumubona neza, ugenda urushaho kumukunda, ugenda urushaho n'ikintu akubwiye ukacyumva ku bundi buryo. Naho ryaba ari ijambo rimwe gusubiriramo avuga ati je t'aime, ukaryumva ku bundi buryo. Muri cheminoma ya psychologie de l'accompagnement hari ubwo bakubwira ati noneho iryo jambo rigukoze ku mutima uryumviye. Ushobora kuryumvira mu gifu, ushobora kuryumvira mu mutima, ushobora kuryumvira mu mara, ushobora kuryumvira mu mpyiko, ugira ahantu wumva ko iyo jambo rigukoze. Aho rero ni kuba mu sentire spirituelle, kugira ngo Imana ikumvisha ku buryo bwa roho ko nyine iri kuganiriza kandi ushobora nayo kuzura mu bapfuye. Iryo jambo ry'Imana rero rirarema. Nibyo twabonye ari amagambo 10 Imana iravuga ngo habaho iki kikabaho. Iryo jambo ry'Imana ryavugiye mu bahanuzi, igihe cyarageze ryigira umuntu. Imana yakunze abari munsi cyane, bituma Umwana w'ikinege kugira ngo aze muri iyi si umwemera wese ntazacibwe, ahubwo agire ubugingo bw'iteka. Yohani 3:16. Iryo jambo ry'Imana ryigize umuntu, hari naho kwemera kwacu gushingiye. Kwemera kwacu nk'abakristo gushingiye kuko twemera ko igihe cyarageze ko urukundo rw'Imana, iryo jambo ry'Imana ryigira umuntu, natwe riduha kugira uruhare kuri kamere yaryo. Ubwo umuntu yahawe uruhare kugira uruhare kuri kamere y'Imana. Ijambo ry'Imana ryarigize umuntu, ntabwo bisobanura ko amaze kwigira umuntu ubwo bubasha bwe yabutwaye. Oya, wa muntu yigize we ubwo bubasha yarabuduhaye. Ubwo bubasha yarabuduhaye. Niho tubwira nyine mu ivanjiri ya Yohani n'ubundi ati, ivanjiri ya Yohani umutwe wa 14, Yohani 14, tutangire tuhashake kumva mwagiye ko hadusomera Yohani 14, 12 kugeza kuri 14. Ngo hageze adusomera iryo jambo ry'Imana. Yohani 14, 12 kugeza kuri 14. Ndababwira ukuri koko, unyemera azakora imirimo nkora, ndetse azakora n'ibitambutseho, kuko ngiye kwa Data. Byongeye kandi, icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye nzagikora, kugira ngo Data ahererwe ikuzo muri Mwana. Nimugira icyo musaba mu izina ryanjye nzagikora. Yakoze. Yohani 14 kugeza kuri 14, Yesu akatubwira ati, ndababwira ukuri koko, unyemera azakora ibyo nakoraga, ndetse azakora n'ibirenze. Kubera iki? Kuko ngiye kwa Data, kandi bien sûr ngambohereje Roho Mutagatifu wanjye. Niho tugomba kwibaza rero,
Yohani 14 ukavuga utese niba koko mwemera kuki numva ko ububasha yampaye guhera mbatizwa nkomezwa nsenderezwa mpabwa n'andi masakaramentu nanjye ubwo bubasha ndashobora kubukoresha ko abantu benshi aravuga ati umunyengabire ni kanaka oya ingabire za Roho Mutagatifu twarazihawe twese nibyo bituma abantu benshi bajarajara kubera ko baba badashaka kwemera ko nabo bahawe ingabire z'Imana mu masakamento twagiye duhabwa buriya guhera umunsi wa batisimu Imana yadushyizemo ingabire zayo zose mu gukomezwa izidukomezamo ariko nkuko Mutagatifu Jerome yabivuze Imana yaturemye tudahari ariko ntabwo izadukiza tutabigizemo uruhare biri gusaba rero ko ngewe nawe tuvuga tuti izi ngabire nahawe zakaba zaransinziriyemo nakora iki kugira ngo zitangire zikore ese ni kwa kundi ufata kafe yawe ugashyiramo isukari cyangwa ugashyiramo ubuki biri gusaba ko ufata akayiko ugakoroga kugira ngo ya sukari yivange na ya kafe na ya mazi n'amata noneho bigira icyanga nyine cya kafe ushobora kunywa iyo utabivanze wumva harimo petit goût ariko iyo petit goût wumvamo ntabwo ibihagije kugira ngo wumve ko rwose ari ibintu ushobora kunywa ushobora kumva ahubwo binarura niko bigenda rero ngo batizwa gukomezwa ushobora kubona ari umuntu mwiza ni umukristo ni umuntu mwiza c'est bon ariko ugashaka gu y'Imana muri we ukabona ibidahagije ukabona ari nk'umuntu uraho gusa umunebwe wenda uzaba misa ku cyumweru c'est bon ariko mu buzima busanzwe ukabona ntaho wamutandukanyiriza n'utigeze abatizwa ariko noneho wabatijwe akumva ko hari Imana yamushyizemo aravuga ati no Yesu yaraguze ngo niba mwemera ibyo akora nanjye nshobora kubikora impamvu kandi nzabikora turabyumvise so kugira ngo ngewe namamare ahubwo ni ukugira ngo data ahabwe ikuzo gukora byose kubera ikuzo ry'Imana byo Mutagatifu Ignatius yarakunda kuvuga ngo dukore byose kubera ikuzo ry'Imana iyo bikoze kubera ikuzo ry'abantu ushobora gutangira muri roho w'Imana koko ari ukubera ugamije ikuzo ryawe bwite se bakabyivangamwo ukarangiza nabi Njye dukunze kubona nyine umuntu ajya hariya wenda ukubona wenda mu ntangira asa nk'ufite impano y'Imana ari ukubera ko gushyira Imana imbere rero wishyira imbere n'ibyubahiro byo no gushakisha ibyubahiro makuzo yo muri iyi si bikarangira nyine akenshi arangirije habi ariko iyo uzi neza ko ari umurimo w'Imana urimo ukavuze ko ari Imana iguha kandi ukuzi ko ubwo babasha n'izo mbaraga biguhaye igikurikiraho ni ukuvuga uti n'ubwo ari Imana ibikora reka kugira ngo ibitangaza bikorwe ni ukugira ngo Imana ihabwe ikuzo muri iyi si uyu munsi mu misa twazirikanaga ibitangaza Petero Mutagatifu yakoze ahitwa Eneyasi wari urwaye ari ikimuga kiri aho ngaho umutwe wa 9 y'ibyakozwe n'intumwa Petero Mutagatifu aragenda amubwira ati haguruka kuko Yezu Kristo aragukijije ntabuze ngo ngiye Petero ndagukijije Yezu Kristo aragukijije mu izina rye haguruka Eneyasi ahubwo yongeraho ati haguruka kandi usasi ubwawe usasi uburiri bwawe Eneyasi arahaguruka afata uburiri bwe arabutunganya abantu bari aho bose barumirwa kubera izina rya Kristo Petero Mutagatifu ntabwo yayishyaga imbere ati ni ngewe ubikoze oya kuko umukristo ugaragaza ingabire yahawe akazishyira mu bikorwa ameze nka yandogobe yatwaye Yezu ku munsi mukuru w'amashami ubwo ngo Yezu ageze Yerusalemu bashasha ibishura bashasha amashami y'ibiti abandi birutse mu mihanda bafite y'imikindo bavuga bati rwose hoza n'umwami wa Dawudi umwami wa Dawudi yari yicaye ku ifarasi yari yicaye nako ku kana cy'indogobe ibyo bashashe hasi Yezu ntigeze abikandagiraho abakana k'indogobe niko kabigenzeho kabikandagira kanezerewe ko ntikashobora kuvuga ngo ni ngewe no abakana k'indogobe iyo Yezu ataba yicayeho ntikari kunyura aho hantu ntabwo kari gukora niyo ngibyo kari gukora icyubahiro kihawe ubu Yezu
ushobora gutuma nawe ushobora gukora igitangaza, bigatuma nawe ushobora gusabira abarwayi bagakira, bigatuma nawe ushobora kuvuga ijambo rishobora kugira umuntu rifasha, ariko nyuma ukavuga uti icyubahiro se cyangwa icyubahiro ni icya Nyagasani kuko ni mu butumwa bwe. Iriya ndogobe bamaze kugera i Yerusalemu nta nongeye kumenya aho yarengeye, Senyeri yarayisubiranye, ese bayifatanye na Yezu, ese byagenze bite? Nta muntu n'umubizi ubwo cyari cyana cy'indogobe. Icyo tuzi nuko Kristo wari wakomeje urugendo rwe kugera ku musaraba. Nawe niba ubaye igikoresho uvuga uti ndi umugaragu w'imburamumaro, ni Kristo ntuma, ariko icyo nemera nuko ubwo mwemera ibyo yakoze nanjye nshobora kubikora kubera ko Imana igomba guhabwa ikuzo biciye mu bikorwa nyine Kristo ashobora gukorera muri njyewe. Yezu ubwe rero niwe jambo ry'ukuri. Intumwa zakunda kuvuga ngo twebwe dufite izina, dufite izina ryakozwe n'umutwe wa 3, cya kimuga gicira imbere y'urusengero. Petero aravuga ati zahabu n'amafeza ntabyo dufite, cyakora icyo dufite turakiguhaye mu izina rya Yezu Kristo w'i Nazareti, haguruka. Twebwe rero dufite izina, iryo zina niwe muntu. Turabizi twese izina ryidentifiya ku muntu amaherezo. Iyo bahamagaye bati kanaka, wumva ari wowe babwiye ugahaguruka. Naho waba uri muri assemblée bakabwira izina ryawe, niyo haba hari undi wumva nawe urinterpere. Nibi kandi biranikora. Niyo hari ahantu bakavuga nk'izina ry'igihugu ukomokamo, wumva igihugu cyawe ari wowe, ukumva ari wowe ugomba guhaguruka. Izina rero niwe muntu. Niba Yezu aduha ububasha bwo kuba dushobora kuvuga izina rye, nuko dushobora no kumuhamagaza akaza agakora ibitangaza no muri uyu munsi wa none. Ibyo turabikora nk'abasaruti mu gitambo cya misa, dusaba Roho Mutagatifu ngo ahindure umugati na divayi bihinduke umubiri n'amaraso bya Kristo. Muri iryo sakramento nahawe, Kristo akaza akiha imbaga ye. Mu izina rya Kristo ngo ariko nshobora no gusaba kwaza kugira ngo abohore abafite ubumuga bunyuranye, abarwaye n'abafite ibibazo binyuranye, kandi Kristo akaza koko uwo murimo we akawurangiza. Ubwo ni mu izina rya Kristo. Iryo zina rya Kristo ariko ni naryo akoresha guhamagara. Turabona Yezu amaze kuzuka, haba Mariya Madalena nk'abantu intumwa ze bajya bigishwa b'Emawusi, agera ahantu agahamagara umuntu mu izina rye, cyangwa ugahamagara muri context ituma wumva ko ari wowe wahamagaye. Igihe Mariya Madalena avuga ati Yezu ati ntizizo aho bamushyize, ese n'uyu ni umurinzi w'umurima n'iki? Yezu ati Mariya. Yumva ari bahamagaye, ahita amenya ko ari Nyagasani. Abigishwa ba Yezu ngo bagiye kuroba, Yohani 21, ngo bagiye kuroba, Yezu araza ati yewe aho nta hari icyo mufite, bumva ijwi ko ari iya Nyagasani. Yohani ati ni Nyagasani. Yezu aguhamagara mu izina ryawe kugira ngo agukure mu kumva ko wenda ntacyo uvuze, ntacyo umaze, oya, akakwereka ko utwero prince, twe ni princess. Imbere y'Imana turi abana b'Imana. Imana ishobora kudushyira muri ubwo butumwa kugira ngo tuyifashe gukiza iyi si. Navuze rero ko iryo jambo ry'Imana rituyobora rinadukiza, kuko iryo jambo ry'Imana risobanura Kristo ubwe, rikanasobanura n'izina rye bwite, ariko hari n'ibishobora kutubuza gukira. Ni byinshi bishobora gutuma umuntu adakira, ariko icya mbere gikomeye ni ukwemera guke. Iyo umuntu atemera ko Kristo ashobora kubikora, azitira n'ububasha bw'Imana. Ibyo niko bimeze. Yezu ushaka kudukiza, Imana ishaka kudukiza, ntishobora kudukiza tutabyemeye. Ndabizi neza ko ugomba kuvuga uti ugushaka wawe nibukorwe, ni umugaragu wawe, ngwino mfashe. Hari rero abantu bavuga bati ngewe narwaye igihe kirekire, narembye, n'ibiki, Yezu ntashobora kungiza. Noneho umuntu akaguma aho ngaho, bigatuma ukwemera kwe guke kubuza Imana gukira, Imana kumukiza. Izo bariyeri z'ukwemera guke, niba unafite ukwemera guke, vuga nkaho undi wari ufite umwana wari ikimuga, avuga ati ndemera Nyagasani
ariko ngwino ukize ukwemera guke kwanjye. Ndemera Nyagasani, igihe cyinshi narasabye, igihe cyinshi narasenze, igihe cyinshi nongeza aho ndarambika, ariko n'uyu munsi ndemeye Nyagasani, ngwino utabare kwemera guke kwanjye, ngwino utabare kwemera guke kwanjye. Aho ngaho ushidikanya, aho ngaho wiheba, aho ngaho wumva ko byarangiye, oya, uyu munsi Yesu arashaka kwereka ko Data arakora, nanjye ndakora, kandi buri munsi, bitari kera gusa ahubwo n'uno munsi. Nyagasani azatabare ukwemera guke kwawe, ukwemera guke kwanjye, kugira ngo dushobore kubona ko ibitangaza bigaragaza mu buzima bwacu. Inzitizi yindi ishobora kuba ikibazo, c'est notre passé. Hari abantu biyemeza kuba abacakara b'amateka, akiyemeza kuba umugaragu w'amateka, et pourtant il n'est censé être esclave de son histoire. Non, amateka abaho, ariko tukaba turi mu nzira tujya imbere. Ntabwo amateka ari statique. Niba turi mu nzira tujya imbere, wowe ukiyemeza ko umugaragu w'amateka, hari ibintu byinshi Yesu adashobora gukiza, kuko nyine wiyemeje kubaho dans le passé. Abantu baho dans le passé bafite ikibazo. Ikintu cya mbere ngomba gusaba ni ugusaba kubanza gukira sa mémoire, se laisser guérir la mémoire. Iyo niba memoire yawe yuzuye nk'ibintu byinshi, ugatekereza seulement le passé, bituma uhora wiheba. Kandi iyo umuntu atekereza dans le passé, tu ne vois pas que le négatif, non, que le positif. D'ailleurs, le négatif ziba nyinshi kuruta le positif, kubera ko nyine uri kubireba avec un regard pessimiste. Nyagasani rero atubwira ati wowe gerageza kureba imbere, wiguma dans le passé, vis le présent, kuko uyu munsi wa none nifuza kugukiza, noneho bitume ureba ejo hazaza ku yandi maso. Abantu benshi dutwara amamodoka, ibaza utwara imodoka, urabona imodoka ifite ukuntu abayikoze babikoze, bashyize imbere cya parabrise kinini, aho ushobora kureba imbere hose, bashyiraho twa retroviseur tubiri duto. Twa retroviseur icyo tumaze, ntabwo ari ukugira ngo ube twirebamo twonyine, urebye twonyine wakora accident, kuko uri kureba nyine dans le passé, ureba ibyahise. Iyo uhanze amaso mu byahise ukora accident, ushobora kuba na accident cerebrale. Ishobora rwose umutima ugahagarara cyangwa ubwonko bugaturika, kubera ko wibera dans le passé. Icyo parabrise icyo retroviseur zimaze, ni ukuvuga ngo ubu ngubu iyi Bruxelles ngiye Paris, maze kurenga aha naha, aho ngeze naha, ahasigaye naha. Uvuga ngo ni ukureba aho umaze kurenga, urombereje imbere, ureba muri retroviseur gato, ariko amaso yawe hanze muri parabrise imbere hanini aho ugana. Iyo rero mu buzima bwawe cyangwa mu buzima bwawe ubaho ureba muri za retroviseur gusa, ntabwo ushobora kugera iyo ujya, ntabwo bishoboka. Ariko iyo urebye imbere uhita ubona ko hari urumuri, hari ibyiza. Iyo ngana ndahazi, mfite aho nerekera. Birasaba rero kwirinda ko aho mu buzima buzunguruka gusa utazi iyo werekeza, ahubwo ukareba imbere nyine ukavansa, kubera ko Imana ifite aho ishaka kugeza. Mu buzima bwacu rero tugomba gukora izo guhora muri retroviseur. Abantu benshi bituma bibabuza gukira, kuko aho kurangamira imbere yagana, ahubwo ahitamo kuba nyine dans le passé. Uyu munsi Nyagasani arakubwira ati stop, reba imbere ubundi tujyane. Noneho le passé igikwi impamvu zo kunsingiza, kubera ko natumye urenga aha na hariya, ukaba ugeze aha ngaha turi kumwe. Hari rero no gusenga nabi. Gusenga nabi nabyo bishobora gutuma umuntu adakira. Gusenga nabi ni kwa kuntu ushobora gusaba ikintu gicyuka biri n'umugambi w'Imana. Hari amasengesho wumva ukumva ababaje, ari ukumva biteye guseka. Umuntu akavuga amasengesho ati Imana ndagusaba ngo umwanzi wanjye apfe. Uri kwibaza ko umwanzi uri kuvuga ngo nape nawe ari umwana w'Imana, kuko nawe uri umwana w'Imana. Ubwo se Imana izumva iki? Ibaze ufite abana 2 cyangwa 3, umwe asenga ko mugenzi we yapfa cyangwa ko yagira icyaha. Uwo se umubyeyi yavuga ati wa mwana we, iyo sengesho rifuza uri kuyeho kanyagwa we, ntabwo usabira abandi umugisha we, basabira ibyabo. Hakaba abandi nyine mu masengesho yabo usanga bababazwa n'intambwe abandi bagezeho. Ibyo bikunze kuba cyane cyane mu gihugu cyacu. Ugasanga umuntu ababajwe n'intambwe mugenzi we yateye. Wasengutse se n'udashobora gusingiza Imana kubera ibyiza byabaye kuri mugenzi wawe.
umunyapolitiki yigeze uvanga abanyarwanda bose ngo bafite PhD, donc bose bafite doctora. PhD mu cyongereza ni bivuga ngo pull him down, donc mukubite hasi. Niba atangiye kuzamuka pull him down, mukubite hasi. Urumva ntaho twazagera muri iyo filozofi yo gukururana. Niba turi abakristu, ishimira ibyo mugenzi wagezeho, singiza Imana kubera iyo mpamvu, none gikurikiraho nuko muri ibyo bisingizo nawe ubwawe yamigisha wifuriza abandi, imigisha nawe bizakugeraho. Gusenga rero neza ni ugusabirana imigisha, tukirinda kuvumana, noneho no kujyana n'umutima ufungutse, tukareba imbere, ubundi tugasaba Imana ko idukuza mu kwemera. Hari ibindi byinshi ushobora kongeraho bitubuza kumva cyangwa se bikazitira gukira kwacu, ariko ntabwo mitindaho cyane uko ibijyana no kwiheba, ibijyana no kugira umwete muke, ibijyana no kudashobora kubabarira, ibijyana no kudashobora kugira urukundo rushyitse, ibijyana no kudashobora kwemera ibyaha byacu ngo tubisabire imbabazi, byose bigenda bizitira umugambi w'Imana muri twebwe. Ariko igihe twari dufite kirasa nk'ikigenda kirangira, ni byiza ko ufata umwanya ukavuga uti none ikinzitira mu kwemera mu bya Imana igize ni ikihe? Ese aho umukiro nshaka niwo, kuko Imana dukeneye ntabwo ari Imana y'ubumagicien biza gukora maji. Imana dukeneye Imana ibanza kudukiza d'abord mu kwemera, yamara kuduha kwemera gushyitse, bikanadufasha gutuma noneho twumva ko hari n'igihe ujya mu isengesho ryo gusabira abarwayi ukasubirana imihuru y'ubumuga bwawe ariko wakize kurusha n'abakorera igitangaza visible physique, kubera ko wumvise uburyo Imana igukunda, kubera ko kwiheba kwawe kwarangiye, kubera ko urukundo rw'Imana wumvise no ko rwagiye rukura muri wowe. Icyo nicyo tugomba kwifurizanya, kwifuza ko mbere na mbere tubanza kugira ukwemera. Murabona Yesu abantu benshi bakora ibitangaza arabwiraga ati ibyaha byawe urabibabariwe, cyangwa kongeraho ngo kwemera kwawe kuragukijije. Hakaba rero ushobora gukira nyuma mugani kumira ariko bigasubira inyuma. Kubera iki? Kubera ko mu buzima bwe aguma kwiberaho mu cyaha kiremereye, biri mu cyaha kiganisha mu rupfu, nk'uko Yohana 3 abitubwira mu ibaruwa ya 3. Kubera mu cyaha kiganisha mu rupfu, ujya mu masengesho wagusengera wenda ukaba wanakira ariko biba ari agahenge, kubera ko yango y'icyaha ibikigumya kuko bikagusubiza nyine muri rwa rupfu. Cyaha kiganisha mu rupfu nyine amaze gutangirira zimwe na zimwe ibyo bintu byo kuba mu ngeso mbi, abantu bibanira nta sezerano ryo gushyingirwa bigeze bagira, bagahitamo kwibera muri ubwo buzima bw'ubusambanyi ubuzima bwose. Abantu bafite urwango rudashira mu mitima yabo, abantu bagambira kugira nabi, abantu batagandukira Imana mu masengesho no mu mibereho, agenda ashakisha ibitangaza ameze nk'uri gushaka Yezu Jésus magicien. Kandi turabizi iyo Yezu yamara gukora igitangaza bagashaka kumugira umwami, bahitagamo kubisha akigira umusaza agasenga kuko ntabwo yaje kuba umwami wa muri iyi si. Natwe rero niba dushaka gukira, nitwe abanza akiza imitima yacu, ariko natwe tumworohere, tubohoke ku ngoyi zituma atadukiza. Nitumara kuzibohokaho ni nabwo noneho n'umukiro uzashobora kutugeraho, n'utwara twanashobora no gufasha abandi muri iyo nzira y'ubutungane. Kugira ngo duhagarikire aho ngaho n'inyigisho, mbaha akanya gato wenda kuba bafite nk'ikibazo batasobanukiwe cyangwa se ikibazo bafite kimaze igihe, noneho dufatanya nko kugisubiza. Niturangiza turinjira mu isengesho, turasaba imbabazi z'ibyaha byacu, ubundi dusingiza Imana, dusingiriza Imana ibyiduha n'ibyidukorera, noneho tuze kuza gusaba nyine ko Kristo yadukiza, dusoze gutanga ubuhamya ko baba bafite icyo bashobora gutanga cy'ubuhamya bw'ibyiza Kristo adukorera. Uwaba afite ikibazo rero ku cyo maze kuvuga cyangwa ku kindi, ijambo ndaribashubije. Murakoze. Mbarize abakristo benshi, padiri mwadufasha kumenya kubera iki muri Kiliziya Gatolika umuntu abona hari ubukene cyangwa se ubw'ingabire impano za Roho Mutagatifu nk'uko mubitwigishije. Yezu Kristo ni muzima, uko yari niko azahora, ariko ntibigaragara kenshi, bigatuma abakristo benshi bajya kururumba hirya no hino basa n'abashakisha ubuzima nyobokamana hanze ya Kiliziya. Ese biraterwa n'iki? Ese
hakorwa iki? Mwadushishikarije ku cyo kwirekurira ingabire. Hari ababitinya, hari ababona ko bizamo rimwe na rimwe umusaraba, cyangwa se hakaba n'ababikora ariko bakabikora mu buryo bwa gikene bubuzemo formation, bikazatuma wenda hazamo n'ibindi bintu biyobya cyangwa birangaza. Watugira nama ki kugira ngo abantu birekurire ubu bubasha bwa Yesu Kristo wamamazaga inkuru nziza ariko agakiza n'abarwayi, akirukana na roho mbi kuboza hanzeho? None rero turabona umubare mwinshi w'insengero zagiye zifungwa kubera kwemera kwadohotse, turabona ubuyobe hirya no hino, turabona ndetse amadini ya shitani agenda ashinga imizi akitabirwa n'abatari bake, mu gihe ubukristo hamwe bugenda bukayuka, nubwo hari ahandi ubona bufite reveil, bufite ubwibakure, ahandi naho ugasanga bufite ubwinshi bw'umubare, ariko ukabura imbaraga zo guhangana n'ibibazo bigomba kuba byerekana ubuhamya bwa gikristo. Murakoze. Niba hari undi ufite ikibazo nawe gitangiye kugira ngo nze kubisubiriza rimwe. Kristo Yesu akuzwe Iteka ryose. Nagira ngo mbabaze nanjye, hari mu ivanjiri ya Yohani hari ahanditse ngo Yesu na Nikodemo. Yesu aramusubiza ati, ndakubwira ukuri kuko umuntu atavutse ku bw'amazi no ku bwa roho ntashobora kwinjira mu ngoma y'Imana. Icyavutse umubiri kiba ari umubiri, n'icyavutse kuri roho kikaba ari roho. Ahangaha rero nkagira ngo mbabaze, hari igihe tuganira koko n'abandi banyamadini bakagira bati, mwebwe abakatolike ntimwanabatijwe, batisimu ntayo mwahawe, ntabwo mwabatijwe kubera ko mwabatijwe yego wenda muri impinja, muhabwa amazina ariko ntimwabatijwe. Batisimu yanyu ntiyuzuye, ntimwagiye mu mazi menshi, nta nubwo, ni nayo mpamvu mutagira imbaraga za roho, kubera ko batisimu yanyu itabayeho. Mwakwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Icyo ni ikibazo nari mfite. Murakoze. Murakoze. Hari ikindi kibazo cya gatatu? Nanjye nashaka kubaza ko kenshi tubona ko muri Eklezia Katolika yego n'abafise izo mpano, abafise izo ngabire, ariko ugasanga kenshi harimo ubwoba bwo kwibaza ati se nibyo canke n'ivyiyumviro byanje, ugasanga hakenewe iki kugira ngo ubwo bwoba bushobore kuvaho, canke umuntu ashobore kumenya ati ni Imana iri kumvugiramwo. Murakoze. Murakoze. Ahubwo hari n'igihe ari abihaye Imana bamwe, hari nk'amagurupe de prière amwe usanga hari nk'abapadiri batayumva, akaba aribo bayirwanyiriza, ahubwo nabyo bibaho. Ikindi kibazo? Jewe hello, yego turakumva. nagira ngo mbaze ku ikibazo mwavuze nk'abantu babana batabisezeranye, nk'umuntu ubana n'umuntu utari mu idini yiwe, aramutse asabye Imana arwaye, Imana ntabwo ishobora kumukiza. Umuntu ubana n'umuntu badahuje idini, yego, batarasezeranye, akarwara agasenga akagerageza kwishyira muri Yezu, ntashobora gukiza niyo yasaba gutera. Badahuje idini, nacyumvise. Hasigaye kimwe. Yezu akuzwe iteka ryose. Nanjye mfite ikibazo nashaka kubabaza. Ndumva mu ijambo ry'Imana, ntabwo nibuka umurongo wari, ariko hari ahantu havuga ngo ibindi byaha byose birababarirwa, ariko icyaha cyo gutuka Roho Mutagatifu ntikibabarirwa. Nifuzaga kumenya
gutuka umuntu n'iryari yamenya ko yatutse roho mutagatifu cyangwa se ni ikihe cyaha bita ngo uwatutse roho mutagatifu cyatuma koko nk'uko biribwa ngo ntikibabarirwa. Murakoze. Murakoze. Reka nsubize ibi ngibi. Ikibazo cya mbere kirajyana n'ikibazo cya gatatu. Yego. Ikibazo cya mbere kibaza ngo ubukene bw'ingabire muri kiliziya bukomoka he? Hari ikintu tugomba kumva. Ni kiliziya ya Kristo turimo imaze imyaka 2000 yagiye ica umuyaga myinshi igahura n'imidurumbanyo myinshi. Uyu munsi juste no munsi turazirikana mutatifu Atanazi mu kinyejana cya gatatu yahuye n'uwitwa Arius yari umupadiri muri diocese ya Alexandria. Arius ashinga idini rikomeye yinuziyemo roho mutagatifu pe, ariko atemera ko Yezu ari Imana. Byari byoroshye ku bantu bikiye kuvuga kumva ko Yezu ari umuhanuzi akaba atari Imana, nk'uko bigaragara mu madini amwe n'amwe. Les arianistes n'abitwaye na historien nibo baje gukomokaho na ishami ry'abayisilamu bemeza ko Yezu ari umuhanuzi ukomeye ariko akaba atari Imana. Noneho mutatifu Atanazi ahangana nabo bantu babihakana gutyo, ariko biza kwigaragaza ko noneho no muri kiliziya ubwaho hari n'abandi bafite imyumvire ngiyo ndetse benshi, kuko bari bashyigikiwe n'ubutegetsi busanzwe bwa leta n'abakire n'abaki, bituma no kiliziya nyakuri yemera ko Kristo ari nyagasani itotezwa. Noneho ibyo birangiye bashyiraho ukwemera twomuka tugenderaho nk'uko ingiyi kerezo tuvuga ukwemera ko mu Kristo nuko nguko, ibindi bitari yo ngibyo bisa nk'ibivuguruza roho mutagatifu ntago byemera. Nicyo bitaza herezi no gufata igice kimwe cy'ukuri ukundi kuruka gushyira ku ruhande. Kiliziya gica mu bintu byinshi rero, bigasaba ubushishozi, bigasaba gushyira mu gaciro, hakazamo za fantasy, hakaza abihangishaho. Ibyo murabibona nk'igihe abantu babonekerwa ujya kubona ukuntu hatangiye 2-3 kubona ukuntu habaye 100, bigasaba ubushishozi bukomeye kugira ngo ushobore kumenya mu by'ukuri ikiri ingabire n'ikiri ukwihangishaho. Ibyo kandi nawe murabibona, iyo nta discernement ihari mu mikorere, ingabire zishobora kuba business. Iyo hari discernement, abantu bashobora kuvuga ati ibi ni ibya roho mutagatifu, ibi ni iby'abantu, bakamenya aho bigarukiriza. Ikibazo gishobora kuvuka nuko muri discernement mu bushishozi hari abashobora gukoreshwa n'umubiri cyane ushobora gukoreshwa na roho. Ibyo birashoboka kuko discernement ni critère. Bavuga ati critère za discernement zo kuri n'izindi tugendeye ku ijambo ry'Imana. Hari ubwo rero umuntu ashobora kudiserana nabi, aho kugira ngo atume ingabire zirushaho gukuraho bakazisubiza hasi. Bibaho. Yabayeho no muri kiliziya, ibi tumaze kumva bavuga ati n'abapadiri bashobora kurwanya ingabire za roho w'Imana wenda zigaragaza. Ngira ngo mbabwire ko ubuzima bwa roho, la vie spirituelle ou la vie mystique, nta handi hantu bayigiye uretse l'experience n'Imana. Muri théologie bashobora guha les critères, bakwigisha les critères du discernement, les critères de la vie spirituelle, de la vie mystique, ariko ntabwo umupadiri ari mystique. Umupadiri ashobora gukoresha les critères de discernement yahawe akaba yagufasha, ariko ashobora no kuzifrena. Uko mbivuze nta handi hantu bayabyigiye. Muze mubona ko akenshi ahubwo mu bijyana n'ingabire, cyane ingabire zidasanzwe, gusabira abarwayi, kugana roho mutagatifu, ibingibire locution intérieure, les visions, ni ingabire d'ordre mystique bisaba discernement irenze y'ubwenge bwonyine. Bisaba rero ko umuntu abishakira igihe akasenga nawe cyane kugira ngo mutagatifu amumurikira amwereke uko ibintu biri kugenda. Iyo ibyo bintu bitajemo, ushobora kuzamo no kuba wanabuza ingabire z'Imana gukora. Cyane ko murabizi amagurupe y'abantu basenga c'est très exigeant du point de vue du suivi, kumukurikirana spirituellement, gufasha abantu barimo kumenya ko batari kuvangirwa, kuko nyine no kuvangirwa akenshi bikunze kuzamo. Bikaba bishobora gutuma rero umuntu ashobora de mesure wenda zikomeye, bikaba byafurena n'iyo ngabire y'Imana, kuko akenshi iyo kuvangirwa bijemo discernement nayo isaba igihe kirekire. Niyo mpamvu ubona muri kiliziya
ntabwo bahita bemeza ngo niba ni ingabire cyangwa si ingabire, bisaba ko babigendamo gahoro bakareba iyo bigana. Darantrota iyo babigenzemo bakareba iyo bigana, hari ushobora kubyitwaza nyine akaba yakora za dega. Nibwo mwagiye mubona abantu basohoka muri Kiliziya Gatolika wenda bakajya mu yandi madini cyangwa akagenda agashinga iryo dini, ariko ikigaragara cyo namwe muri abagabo kubihamya, iyo umuntu yatangiye kujarajara yabaye muri Kiliziya Gatolika mfite, kubera ko umuntu aba yataye umubyeyi ntabwo agarukira hamwe, aragumya akajarajara. Nubwo abantu muri Burayi murabyibuka murabibona neza, ahantu la reforme protestante yiganje cyane kurusha ahandi, uyu munsi nibo bataye Imana kurusha abandi, kubera ko la tradition chrétienne iyo umaze kuyitatira winjira au niveau du sentiment, ntabwo iyo bikamana ntabwo ari le sentiment. Oro akenshi ibintu by'ingabire bijyana sentiment. Iyo ugendera muri sentimentalisme rega ni kubaka urugo. Kubaka urugo le coup de foudre rigera higarukira, ukinjira mu buzima bwo kugutingiye kubana n'umuntu ifo kumenya uburyo ngomba kubana nawe. Ugumye muri za coup de foudre ntabwo wubaka, wahora ujarajara. Na Kiliziya rero kubera experience y'imyaka imaze bituma ahubwo izo ngabire nyine hari ubwo bashobora kuzikanaliza bakaba bazibuza kwidevelopa, ariko Roho Mutagatifu buri gihe ari akora uko ashoboye ingabire akazibyutsa kandi nibyo umuntu agenda abona. Naho rero kuri ikibazo cy'amadini wenda yongera, kuri ikibazo wenda abakristo wenda ubona bahagaze abandi ukabona baragwa, kuri ikibazo ndetse n'amadini ya shitani akemerwa officiellement no mu bihugu, utese bikomoka he? Kugira ngo aricyo ku ijambo ukwemera ni personnel. Ukwemera ni personnel. Imana yatoye Aburahamu imutora ari umwe, yemera ko Imana ari imwe iriho ku isi, amaze kuyemera Imana imutuma mu bandi. Ukwemera ni personnel pour une mission, ntabwo hamagarwa gusa uguma ngaho ahubwo ubuhawe ubutumwa. Rero ikibazo dushobora kugira mu kwemera hashobora kuzamo n'ukwemera sociologique. Kwemera sociologique ngiye nkomoka icyangugu, none igihe ndibuka abantu bose bajyaga mu misaha, harimo n'abakorari n'abagira gute na gute, ngiye kiza kugera abashinwa baza kubaka urugomero rwa Rusizi ya gatatu. Abo bashinwa n'abataliyani bari baje kurwubaka bakajya bakora ku cyumweru. Umukristo wacu yaraziho ku cyumweru nta gukora ari ukujya mu misa gusa. Batangiye gukora ku cyumweru, babandi bari abakristo bagaragara imbere kurusha abandi, ukabona rero bigiriye mu kazi ku cyumweru ibindi barabyihoreye. Nuko avuga uti eske kwari ukwemera byo kwemera Imana cyangwa byari ikintu cyo kubaho nta kindi nakora sinijwe imiharekane igira misa hamwe n'abandi. Akenshi rero ushobora kubona ahantu hari abantu benshi bahurira bakakiriziye kuzura, ariko bajya kureba ugasanga abafite ukwemera profondement chrétien ugasanga ari bake ugereranije wenda nabo ngabo ubona. Ibintu murabibona namwe urebye nka biriya bintu by'ukwemera ko guhurura nyine, akenshi abantu hashobora no kwemera kubera ubwoba, kubera situation abantu bari mu iyo situation yarangira ukabona n'ukwemera bagushyize hasi. Ukwemera ni personnel kandi ukwemera c'est un choix, no guhitamo ukavuga uti jewe twakundi nyine mu gitabo cya Yozuwe umutwe wa 24 aravuga ati jewe n'umuryango wanjye tuzakorera Nyagasani, abandi nakazi kanyu. Hari rero abakurikira bugare iyo habonetse impamvu bahita bikubita hasi, ariko wamaze kwemera nyakuri arakomera nyine. Ubwo ntago abakurikiye inyungu zishobora no gushiraho zose, ariko agakomeza akemera Nyagasani. Ikibazo rero cy'umubatizo cyabatisimo mu mazi menshi n'amazi make. Iyo nsubiza iki kibazo ngenda ndavuga nta abantu batsimbarara ku mazi menshi cyangwa se ku mazi make, mu by'ukuri ntabwo bumvise icyo ari cyo izuka rya Yezu mu bapfuye. Izuka rya Yezu mu bapfuye no kuzima bwacu tutabaho mu bintu kubera ubwinshi bw'ibintu, ahubwo tubamo kubera la qualité de vie Nyagasani Yezu Kristo yaturonkeye amaze kuzuka mu bapfuye. Ntabwo igifite agaciro ari amazi, igifite agaciro nuwo nemeye. Ega buratiye tunabivuga gutyo kubera ko ubu ngubu nk'aba abakristo nyine wa mugani dufite uburyo bwo gusenga ku mugaragaro, n'izo batisimu zikora ku mugaragaro. Cyo tuzirikana ko abakristo wa mbere guhera ku ntumwa
ubukristo bwabo babagaho bihishe, bakabaho bihishe, imihango yose bakayikora bihishe. Tekereza intumwa mu mutwe wa 10 byakozwe n'umutwe wa 11 bakubwira bati zari zifunzwe, nyuma Imana irabarekura, imaze kubarekura bageze ku wari wabafunze aravuga ati imbaraga mufite ndashaka ko angiye muzimba batibatizwa. Uratekereza ko umuntu wagiye kubatirizwa mu nzu yewe n'umuryango we wose, niko byanditse, batizwa n'umuryango we wose guhera ku batugeza ku bakuru n'abaje n'abakiboza. Uratekereza ko abantu bagumye kujya gushaka ikiyaga bakajya kwirohamo kugira ngo babatizwe? Dufata urugero noneho rw'umutwe wa 10 byakozwe n'intumwa kwa Corneille. Petero ageze kwa Corneille baremeye, we n'umuryango we wose n'abari mu rugo rwe bose barabatijwe. Uratekereza ko abasheri bakabatwara mu Kivu? Icyambere ikifite agaciro ntabwo ari la quantité y'amazi, la quantité y'imigati, la quantité y'ibintu. Gifite agaciro no ukwemera Yezu Kristo. Muzariwe dukora batisimu barabanza bakavuga ati wemera Imana wanze shitani. Burya arya magambo yarangiye umuntu hamaze kubatizwa, ibindi bikurikiraho n'umuhango wo kugaragaza icyo uhindutse wo wabatijwe. Rero uyu muntu atinda ku bwinshi bw'amazi ngiye biranzana bikangeza muri ibi bisanzwe no ku bwinshi bw'ibintu no bakajya ubona ko abantu benshi batari bumva Kristo wazutse mu bapfuye. Ikibazo rero naho ngaho kiri ni ukumva Kristo wazutse il nous a donné une qualité de vie supérieure qui ne dépend pas du matériel mais qui dépend du supérieur. Ukareba le signe, le symbole et la signification. Iyo sinye y'amazi haba ku mutwe ibaze Yezu Petero amubwira ati niba ushaka kunyuhagira rero kuhagira ibirenge gusa ahubwo nyuhagira umubiri wose. Ngiriya evanjiri ya Yohana umutwe wa 14. Yezu aramubwira ati ntugire ikibazo, uhoze ibirenge burya abayoza umubiri wose. Hano nawe rero bakumenya amazi mu ruhanga ugahita wumva ko utabatijwe. Oye, kigeze ntabwo ari la quantité, ahubwo no kuvuga ngo uriya Petero wogejwe ibirenge, Yezu icyo ashaka kumubwira no kumubwira ngo nawe ujye ubikorera abandi. Donc nawe ujye ugerageza kwicisha bugufi, ufasha abandi kwinjira muri urwo rukundo rwanjye. Mwabatijwe nawe ari igikomeye cyane, ntabwo ari la quantité ibimukoreweho. Autrement no guhazwa wavuga uti noneho bajya bampa ikigati kinini ntahe nahaze. Noneho wavuga uti rero gusaba ko abarwaye bagiye bamfata amavuta bayameneho yose kugeza ku birenge. Oye, reba izuka rya Kristo mu bapfuye. Nurireba uzamita umenya ko ubuzima bwacu kino gihe tuburiho muri roho, ntabwo tuburiho mu mubiri. Ndagira ngo uze kuza gufata akanya ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyakolosi, cyangwa na kano kanya twiha umwanya tugisome n'ubwo turi dukererwa ariko ntacyo bitwaye. Abanyakolosi umutwe wa 2. Abanyakolosi umutwe wa 2 duhere ku murongo wa 14. Ni Paulo Mutagatifu, kuko izi mpaka turimo tuvuga bari zisanzwe ziriho nyine zabaga zikomotse ku bitwa aba Lebatiste mu gitabo cyakozwe n'umutwe wa 19 nimuzahasoma mwitonze batubwira Petero nako Paulo Mutagatifu ahuye n'abo Lebatiste, none bakamubwira akabaza ati ese mwigeze mumenya ko Roho Mutagatifu abaho? Ati ntawe tuzi. Nese mwahe batisimu yandi? Ati Yohani Batiste. Noneho ahita yumva ko batwaho abantu batari babatizwa mu rupfu n'inzuka ya Nyagasani, kuko kibazo naho ngaho kiri. Batisimu Yohani Batiste ntabwo ari batisimu y'abakirisitu, ni Yohani yo kwitegura agomba, ni batisimu kwitegura agomba kuza. Batisimu y'abakristo ni batisimu mu rupfu n'izuka bya Nyagasani. Urumva ko la qualité rwose iratandukanye cyane. Noneho abo Batiste rero mu byakozwe n'intumwa icyakurikiyeho ni ukongera kubaramburaho ibiganza bakakira Roho Mutagatifu, noneho bakabasaba mu izina rya Nyagasani. Urumva bari mikwanira ahantu, ntabwo bagiye gushaka piscine. Niba Roho Mutagatifu basanze mu cyumba ahantu bari gusengera aho ngaho niho afata amazi akababatiza kugira ngo bahabwe batisimo muri Kristo wazutse. Izo mpaka rero zakomejeho, noneho bageze aho ngaho i Kolosi nyine havuka n'icyo kibazo cy'abantu baza kwigisha ibintu bimeze nko gusubira mu isezerano rya kera. Paulo Mutagatifu aravuga ati mba rero reka mbabwire,
Kristo igihambiwa ku musaraba uwo n'umurongo wa 14 yasibanganije urwandiko rwadushinjaga imyenda twarimo kubera amategeko tutakurikije yarushwanyaguza irubamba ku musaraba yanyaze ibikomangoma n'ibihangange ibikoze isoni ku mugaragaro ibakurikiza umusaraba wuje imitsindo nuko rero tugezera ahantu haryoshye nuko rero ntihakagire ubakira urubanza mu byerekeye ibiribwa cyangwa ibinyobwa cyangwa se kubera iminsi mikuru imboneko z'ukwezi n'amasabato ibyo byose ni amarenga y'ibyagombaga kuzaza ari ukuri nyako ni Kristo. Ntihakagire kandi abavutsa amahoro bakurikiza utugenzo tudafite akamaro bagasenga abamarayika bakirata ko babonekewe bakurikije ibitekerezo byabo by'amanjwe bene abo bitandukanije n'umutwe uhuza kandi ukagaburira umubiri wose ukawukuza ubigirishije imitsi n'ingingo nk'uko Imana ibishaka. Ubwo rero mwapfanye na Kristo très important mukagobotorwa ku by'isi niki cyatuma mugenza nkaho mukiri abisi mukurikiza bene iyi miziro ngo wifata iki cyangwa ntusomeho cyangwa ntukoreho kandi ibyo byose bizashira mu kibikoresha. Koko rero ibyo byose wagira ngo birimo ubwenge cyangwa ngo bigamije gushimisha Imana mu kwicisha bugufi no kwigomwa nyamara nta kamaro bifite na gato ko gucubya irari ry'umubiri. Iyo ni ijambo ry'Imana. Iki kibazo rero kirango kirumvikanye umuntu nk'uwo reka tujye tunazirikana ko Paul Mutagatifu twatindukanye mujya impaka n'abantu mudahuje ukwemera. Niba afite gahunda yo kumva uzamubwira abyumve ariko niba afite gahunda y'impaka azaguma nyine mu mpaka ze ariko udashobora guhindura. Hanyuma rero hari ikibazo cyo kuvuga ati ese abantu bahuje amadini badahuje amadini ariko babanye badasezeranye Imana ntishobora kubumva. Mbere yo kugira ko Imana ishobora kumva ko Imana yumva umuntu wese nuko banza kwibaza ese abo bantu hari umuntu babuza gusezerana kuko ntabwo Kiliziya Gatolika ibuza umuntu gusezerana kubera ko badahuje idini n'undi. Oya, umuntu Kiliziya mu gushyingirwa Kiliziya Gatolika ijya hejuru y'amadini. Ikindi ibyo tubikomora kuri Paul Mutagatifu nicyo bita privilege Paulin. Paul Mutagatifu aratubwira ngo umugore wemera atagatifuza umugabo, umugabo wemera agatagatifuza umugore we. Niba rero ufite ukwemera kudahuje no kwa mugenzi wawe ntabwo bizababuza gushyingirwa. Kuko Mutagatifu Monica mama wa Mutagatifu Agustini ajya kubana Patricio wari umusirikare w'umuromani. Patricio yari umupagani ariko barashyingiranywe. Noneho Monica afite gahunda yo gusabira umugabo we, umugabo azahinduka, umugabo arahinduka. Afite gahunda yo gusabira umuhungu we Agustini nawe arahinduka. Noneho biva nyine uruhererekane rwo kugenda amasiyesho y'uwo mubyeyi wa Monica. Mutagatifu Monica yakijije umugabo akiza n'umuhungu wa Agustini akiza n'abandi benshi cyane bagendeye kuri izo nyigisho tuzi nka Mutagatifu Agustini amugenderaho uburyo bangana. Uvuga ngo ntabwo kuba udahuje ukwemera n'umuntu bizakubuza gushyingirwa muri Kiliziya Gatolika. Ntabwo bisaba ko muza muri benshi kuko icy'ingenzi rega nta nubwo ari ibitangaza cyangwa kumva ari Imana. Ingenzi ni ukuvuga ngo ngamije kujya mu buzima bw'iteka. Akantu kose kanzitira kagatuma nguma mu cyaha kijyana mu rupfu kari kuntiza mu nzira y'ubutungane. Noneho rero niba umuntu hagira umunsi atarashobora kwemera wenda ko dushyingirana nibura bigira isengesho rihoraho ubisabire ariko namubwira uti ntabwo dukeneye gukora umunsi mukuru w'igitangaza. Ntabwo ikinyenzi ntabwo ari gukora ubukwe buhamba. Ikinyenzi ni ukuvuga ngo njyewe uyu munsi mu ijuru hari abamarayika hari abatagatifu ari umunsi mukuru kubera ko njyewe nasohotse mu cyaha. Ibyo ngibyo rero njyewe nagiye nshingira abantu inama nk'izo ngizo ugashingira abantu rwose ari batanu nabo nabikoreye mu kirishizi akaza ari umugabo akaza ari umugore bakazana n'abantu babaha témoin w'umugabo na témoin w'umugore n'umufotogarafe wo kwimortaliza iyo evenement. Ubanditse ndakajya mu minsi mikuru ahandi ariko nibura akavuga ati twebwe uyu munsi twahindutse natwe abana b'urumuri
hano twateye ibyishimo byinshi, ingoma y'ijuru natwe turabigiteye, aho ngaho niho hakomeye. Ntabwo rero ikinyeze rero kuvuga ngo Imana nyumva cyangwa Imana ntinyumva, nuvuga ngo mbese ibi bintu ndimo aho ntibiri gutuma njya kure y'Imana, cyangwa uko nabivuze mu kanya, aho ntibiri gutuma wenda uyu munsi biba agahenge ariko atari umukiro w'ukuri. Icyaha cyo gutuka Roho Mutagatifu, abantu benshi bakunze kukibaza. Icyaha cyo gutuka Roho Mutagatifu ntabwo ari icyaha kidasanzwe. Icyaha cyo gutuka Roho Mutagatifu ni uguhakana ububasha bw'Imana ku buryo wumva ko nawe udashobora kugukiza, ukagera ahantu ukumva ibyo udashobora kumva, ibyo udashobora gukora Imana idashobora kubikora, ugakupa la puissance de l'Esprit Saint, ni ukwibuza gukizwa n'Imana, noneho bikaba eternel. Donc ugakora ku buryo uzarinda upfa utemera ko Imana ishobora kugira ikintu gukoraho cyiza. Uwo nguwo yakoze icyaha contre le Saint-Esprit, kuko abuza Roho Mutagatifu gukora, abuza ububasha bw'Imana kurangiza umurimo muri we. Noneho ikirenzeho nyine ahagarika rwose imbaraga za Roho Mutagatifu mu buzima bwe. Numva ari ibyo ngibyo ibibazo bwanimubajije no munsi. Ndahamya ko hashobora kuba hari n'ibindi byinshi, ariko iminota dusigaranye ubu ngubu yo gusenga hasigaye iminota 40, tugafata umwanya wo gusenga kugira ngo twaruke ku cy'ingenzi gikomeye. Ingenzi gikomeye ni ukuvuga ngo jyewe mu kwemera kwanjye guke Imana ishobora kunsanga aho ndi ikangiza. Reka nsabe ko Imana inyongerera ukwemera. Yewe mu ntege zanjye, wenda mu rukundo rwanjye ruke, mu kudashobora kuhabarira, mu kudashobora kwihanganira abandi, mu buryo mbaho wenda butari uburyo bunyuze Imana, uyu munsi nzi neza ko Imana ishobora byose kubihanagura, nkisabye imbabazi, nkiyeretse uko ndi, noneho ikaza ije kunkiza. Mu gushidikanya kwanjye, mu kuba wenda ntemera ububasha bw'Imana uko bigomba, ariko n'ubunebwe bwanjye bwa roho, uyu munsi ndashaka kubyuka, ndashaka rero kwirekurira Imana kugira ngo Imana inkize. Njyewe mu kuba wenda hari nabo wenda muza kwakira umukiro kubera umwitwaro, uyu munsi byose nje kubisabira imbabazi. Njyewe wenda mu kuba wenda mu buzima bwanjye bwa Kristo ntarabaye itara mu urumuri, njyewe byose nje kubisabira imbabazi. Ndemera ko Kristo ashobora gukora icyo ashaka muri jyewe, kuko kundi rero icyaha contre le Saint-Esprit ngo kiba kivuye kuko wemeye ko Kristo ashobora gukora byose muri wowe. Noneho ukamwirekurira rero kugira ngo muri matangiye muri wowe anawukomeze kandi awugeze ku ndunduro. Amateka yanjye, amateka yawe ntabe inzitizi, nibyo tubishyira imbere y'itara ry'Imana.